kwigomeka, kwanga abantu no kutagirira amaranga mutima abandi, kwica amategeko nkana, byose ni ibintu biranga umuntu ufite indwara ya antisocial personality disorder. Nubwo bigoye kubona ijambo rimwe risobanuye neza icyo antisocial personality ari cyo, ariko tugenekereje mu Kinyarwanda, umuntu ufite iyi ndwara yangiza imitekerereze bigahindura imyitwarire ya antisocial personality disorder, arangwa n'imyitwarire yo kwigomeka ku mahame n'amategeko ya sosiyete, ndetse nyine no kutabasha kwishyira mu mwanya w'abandi. Bafite indwara ya antisocial personality disorder usanga batitaye ngo ikintu kugikora ni bibi cyangwa se ni byiza, iteka usanga basa n'abahangana cyangwa se cyane cyane ugasanga bahorana umunabi mu migirire yabo. Abantu bafite imyitwarire y'ubu burwayi usanga babeshya cyane mu bikorwa bibi bitarimo umuntu, kugira umujinya w'umurandura nzuzi, ndetse usanga banarangwa no kwishora mu byaha bihanwa n'amategeko. Imyitwarire ya kinyamaswa cyangwa se ubwicanyi byagaragaye ko bifitanye isano n'iyi myitwarire idasanzwe y'ubwigomeke. Gusa si ko abantu bose bigomeka cyangwa se badakunda abandi baba bicanyi cyangwa se ngo bagire imyitwarire twakwita ya kinyamaswa. Gusa ubushakashatsi bwagaragaje ko mu bantu batanu bafite imyitwarire yo kwanga abantu ndetse no kwigomeka ariyo ya antisocial personality disorder, batatu muri bo bagaragaje ibimenyetso bihura n'ibigaragaza imyitwarire ya kinyamaswa ibizwi nka psychopathy. Hari ibintu byinshi bishobora kwerekana iyi myitwarire mibi idasanzwe. Abantu bafite iyi ndwara barangwa n'ibi bikurikira, bashobora gutangira kugaragaza ibimenyetso by'imyitwarire mibi idasanzwe bakiri batoya. Iyo myitwarire rero harimo nko gutwika ahantu, guhohotera utunyamaswa, kutubaha ndetse no kwigomeka ku mategeko ahabwa mu rugo cyangwa se ku ishuri. Iteka uyu muntu ahora agongana n'itegeko, bigatuma ahora ananirwa kugendera mu mahame ariho, ndetse yewe akarangwa no kutita ku burenganzira bw'abandi nko kubakubita cyangwa se kubarwanya. Iteka kandi usanga bahubuka ndetse ugasanga ntibatekereza ku ngaruka z'ibibi bakora, bagira umujinya ukomeye w'umurandura nzuzi ku buryo bituma bakora ibikorwa bibi byo gukubita no gukomeretsa. Nta muhe bagirira abandi ndetse yewe ntibagira gitangira mu bikorwa byabo, kuko barangwa iteka no kwangiza muri bo. Mbene aba bantu bafite iyi ndwara ntibazi kubana n'abandi neza, usanga ari ibikuke ndetse bahohotera abana bato baba banaruta. Barangwa kandi no kubeshya bidasanzwe ndetse bakaba banagambanira bagenzi babo ku nyungu zabo. Iyi myitwarire mibi rero usanga kenshi ituma bigorana kubaho neza mu buzima bw'uyifite bwa buri munsi, nko ku kazi, ku ishuri, mu rugo ndetse no mu rukundo. Cyane cyane bikarushaho kuba bibi cyane iyo ufite iyi myitwarire yananiwe kugira intekerezo nziza, ibyiyumvo no kwishimira abandi. Birangira abantu nk'aba babaye ibikuke ku buryo banatangira kugira imyitwarire ihahamura ndetse itoteza abandi. Ku bantu bafite ino myitwarire bakuze bo bashobora kugira imyitwarire mibi ihemukira abandi ndetse nabo ubwabo bakihemukira. Abantu bafite indwara irangwa n'imyitwarire yo kwigomeka ariyo antisocial personality disorder bakunze kwishora mu bikorwa bibi by'urugomo ndetse n'ibyaha bigiye bitandukanye. Muri make abantu bafite ino ndwara bafatwa nk'ibikuke, aho baticuza cyangwa ngo baterwe inkeke n'ibibazo baba bagizemo uruhare. Ibimenyetso bya antisocial personality disorder bikunze gutangira mu bwana, nubwo iki kibazo kidakunze gusuzumwa igihe umuntu atarakura. Ku mwana ni ibisanzwe ko yerekana imyitwarire y'ubugome irangwa n'umujinya w'umurandura nzuzi, buryo bigera n'aho ahohotera n'utunyamaswa abonye hafi ye. Usanga abantu bangana nabo baba batinya bidasanzwe. Nubwo iyi myitwarire itangira kuza mu bwana, ntabwo ishobora gusuzumwa mbere y'uko umuntu yuzuza imyaka 18, cyane ko igihe umuntu yujuje iyi myaka aba atangiye gusobanukirwa buri kimwe ndetse no kwisobanukirwa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Kugira ngo umuntu asuzumwe iyi ndwara byemezwe ko ayifite, umuntu abahohotera ndetse ahonyora uburenganzira bw'abandi,
kandi bikaba mbere y'imyaka 15. Uko kutita ndetse no gukandamiza abandi bikunze kugaragara muri ibi bimenyetso bikurikira: kutita kubye ndetse n'iby'abandi, kunanirwa kubahiriza amategeko, guhutiraho ndetse no guhubuka mu bikorwa, kugira umujinya mubi w'umurandura nzuzi, kutagira gitangira mu bintu bibakora, kubeshya ndetse no kubeshyera abandi ku nyungu ze, ndetse yewe no kutita ku bintu. Ibyiyongera kuri ibi byo byagaragaza byibuze ikimenyetso kimwe kugira ngo hemezwe ko umuntu afite iyi ndwara. Umuntu agomba kuba byibuze afite imyaka 18 y'amavuko kandi atagaragaza ibimenyetso by'ubwigomeke cyangwa se nyina antisocial personality disorder, kubera ibindi bibazo birimo indwara irangwa n'ibimenyetso byo kwishima, ubundi akarakara izwi nka bipolar disorder, irangwa no kugira ibimenyetso byo kwishima no kubabara izwi nka bipolar disorder, ndetse n'indi ndwara izwi nka schizophrenia benshi bakunze kwita ibisazi. Igitabo kigaruka ku ndwara zo mu mutwe zitandukanye, kigaragaza ibimenyetso bitandukanye bishimangira ibimenyetso nyamukuru by'indwara, ari nabyo muganga agenderaho yemeza ko umuntu ashobora kuba afite iyi ndwara ya antisocial personality disorder, ifite ibimenyetso birimo kwigomeka ndetse no kunyuranya n'amategeko ndetse yewe n'amahame asanzwe agenderwaho. Gusa inzobere nyinshi zigenda zigaragaza ko iki gitabo kibanda gusa kuri bya bimenyetso bigaruka ku byaha gusa, uretse ko nanone izindi nyandiko zitandukanye zigenda zihamya ko bimwe mu bimenyetso by'indwara byo kwigomeka ari umwe mu buryo bwo kwirwanaho kwa bamwe, bityo bikaba bidakwiye gufatwa nk'uburwayi ahubwo ari uburyo bw'ubwirinzi. Ibi rero birumvikanisha ko ikigero iyi ndwara iriho gishobora kuba kiri hejuru cyane, bitewe n'uko abantu benshi bitwaza ko ari uburyo bw'ubwirinzi, bigatuma bigorana kumenya nimba bafite iyi ndwara. Iyi ndwara irangwa no kwigomeka, kwica amategeko nkana ya antisocial personality disorder, iri ku kigero cya 0.2% kugera kuri 3.3% by'Abanyamerika. Icyiciro cy'abakuze nicyo kibasirwa n'iyi ndwara, ndetse kandi ubushakashatsi bwagaragaje ko aribo bibasirwa n'indwara kuruta igitsina gore. Ikintu nyamukuru gitera iyi ndwara ntabwo kiramenyekana. Ubusanzwe kamere muntu cyangwa se personality ikorwa n'ibintu byinshi birimo ibikomoka ku mubyeyi cyangwa se ibyo twavuga ko ari karemano, ndetse n'ibiterwa naho umuntu yakuriye ndetse n'uko yakuze. Uruhererekane mu muryango bizwi nka genetike, imyitwarire yo kwigomeka no kwica amategeko nkana ariyo antisocial personality disorder, byagaragaye ko ikunze kugaragara mu miryango ifite ibisekuruza bya hafi byagiye bigira iyi ndwara kuruta kuko byaragaragaye mu bantu rusange bose. Ubushakashatsi bwagaragaje ko iyi ndwara ifite aho ihuriye n'uruhererekane mu muryango, hanyuma hakiyongeraho n'uruhare rw'aho umuntu yakuriye ku ngingo ijyanye n'uko umuntu yakuze afatwa kuva mu bwana bwe. Uko umuntu yarezwe byagaragaje uruhare rukomeye mu gutera ino ndwara, gutotezwa, gutereranwa ndetse no gukorerwa ibindi bikorwa bitera ibikomere byo mu mutima bifite aho bihuriye n'iyi ndwara irangwa no kwiheba no kwica amategeko nkana. Iyo ababyeyi badaha urugero rwiza abana babo, bakarangwa no gukandamiza abana babo, kugira umwaga ndetse n'irindi hohoterwa bashobora gukorera abana babo, bituma abana babigiraho iyo myitwarire idahwitse, bigatuma nabo baba ibikuke ndetse ntibabashe kugendera mu ndangagaciro na kirazira biriho. Abana bakurira mu muryango utabanye neza ndetse udaha umwanya abana, birangira abo bana nabo babuze amahirwe yo gukurana indangagaciro zizabafasha mu gihe bazaba barabaye bakuru nabo bagafata inshingano. Reka turebe ku ngingo ijyanye n'imiterere itandukanye y'ubwonko. Hari impamvu nyinshi zagiye zigaragarwaho no kuba intandaro y'iyi ndwara, nko kunywa itabi igihe utwite bikaba bifite uburyo byangiza imiterere n'imikorere y'ubwonko. Ibi ngibi byagaragajwe n'ubushakashatsi bwakozwe bukagaragaza itandukaniro rikomeye hagati y'abantu ku gace ko mu bwonko gafite akamaro ko gufasha umuntu gufata icyemezo ndetse no guca imanza ku ngingo zitandukanye bizwi nka judgment. Aka gace rero kagaragajwe kazwi nka front lobe. Byagaragaye kandi ko abantu bafite iyi myitwarire idasanzwe yo kwigomeka, gukora ibikorwa by'ubwihebe ndetse no kwica amategeko nkana
ariyo antisocial personality disorder, bakunze gukenera ibikorwa bishoramo bitari byiza kugira ngo babone uko basohora imyitwarire yabo ku kigero bumva bashaka kibanyuze. Twakwibaza tute se ubundi indwara irakira? Imyitwarire yo kwigomeka, guhohotera abandi, kwica amategeko nkana, iranga iyi ndwara ya antisocial personality disorder iragoye kuvurwa kubera impamvu zitandukanye. Abantu bafite mbene iyi myitwarire bafata icyemezo cyo gushaka ubufasha bw'ubuvuzi ku giti cyabo, birangira abahawe ubufasha bw'ubuvuzi biba byatewe n'uko babanje gukora icyaha runaka, akaba aribwo bigaragara ko uwo muntu akeneye ubufasha bw'ubuvuzi. Ibi rero bishatse kuvuga ko abenshi barwaye indwara babona ubufasha bw'ubuvuzi igihe cyarenze. Bikunze kugaragara ko abantu bafite mbene imyitwarire bakunze kurangwa n'urugomo, bigatuma bafungwa. Nyamara burya yabigoye gufungwa no gufatirwa izindi ngamba zikakaye bidafite ikintu gikomeye bitanga, kuko umuntu yahinduka mu gihe nyir'ubwite ibyo ari gukorerwa bitagize ikintu na kimwe bimufasheho, ndetse yabiciye amazi. Kimwe n'izi ndwara zitandukanye zo mu mutwe, ubuvuzi bukoresheje ibiganiro buzwi nka psychotherapy burakoreshwa mu kuvura indwara. Igihe rero ikibazo cyafashe indi ntera ndetse kigatera ibindi bibazo bikomeye, ubuvuzi bukoresheje imiti nabwo buritabazwa. Ubuvuzi buzwiho guhindura intekerezo mibi n'imyitwarire mibi buzwi nka CBT cyangwa se cognitive behavior therapy bukunze gukoreshwa cyane, gusa n'ubundi buryo bushobora gukoreshwa. Hanyuma rero imiti yindi itandukanye nayo ishobora gukoreshwa, harimo irwanya ubwoba izwi nka anti-anxiety, irwanya agahinda izwi nka antidepressant, irwanya imitekerereze ijagaraye izwi nka antipsychotic, ndetse n'indiringanizo uko umuntu yiyumva izwi nka mood stabilizer. Yose ishobora kwitabazwa bitewe n'uko ikibazo kimeze. Umuntu ashobora kwibaza ati se hari ikindi nakora cyamfasha mu gihe nshaka kumera neza? Iyi ndwara yangiza imyitwarire ya muntu akitwara mu buryo budasanzwe izwi nka antisocial personality disorder, ibangamira umuntu mu buryo budasanzwe, haba mu mikorere, imibanire, ku ishuri, mu kazi ndetse n'ahandi. Ibi rero bituma bigorana kubaho mu buzima bwiza kimwe n'abandi, ari nabyo bituma rimwe na rimwe birangira mbene uyu muntu afunzwe azira urugomo, kwica, kwiba ndetse n'ibindi. Nimba ufite inshuti, umwana, umufasha cyangwa se undi uwo ari we wese ukunda ufite imyitwarire y'ubwigomeke no kwica amategeko nkana, ariyo antisocial personality disorder, ni ngombwa ngo umufashe. Umukangurire kuganira n'abaganga babizobereye bamufashe. Ushobora kugana abaganga ahantu hatandukanye, haba mu bitaro bito kugera mu bitaro bikuru by'igihugu. Aba baganga clinical psychologist barahari kandi biteguye kugufasha. Ni muri urwo rwego ukeneye ubufasha kandi bwihariye, inyunganizi, ubusobanuro bwimbitse ndetse no kugufasha kugana abaganga, watwandikira cyangwa se ukaduhamagara kuri adresse ziri muri description. Ni ngombwa kuzirikana ko utari wenyine, nibyo koko ntago uri wenyine. Ikiganiro cyo ni Philosophy of Life. Indwara yo mu mutwe ifata imitekerereze ikangiza uko umuntu yitwara izwi nka narcissistic personality disorder cyangwa se ubwiyemezi. Ndabasuje kandi bahaye ikaze muri Philosophy of Life. Ni ikiganiro gitambuka buri munsi hano kuri M250 TV, tukagaruka ku ngingo zitandukanye zigaruka ku buzima ndetse n'imibanire. Ngiye gukusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire. Indwara ya narcissistic personality disorder ni indwara yo mu mutwe ifata kamere muntu, yangiza uko umuntu yitwara, bikagaragarira mu bimenyetso bimara igihe kirekire kandi bikaba bigaragara cyangwa se bitagaragarira abantu. Umuntu ufite iyi myitwarire idasanzwe arangwa no kugira ikintu cyo kwirebaho cyane, kutabasha kwishyira mu mwanya w'abandi, kwiyemera ndetse no kwirutisha abandi cyane mu buryo bukabije. Iyi ndwara ya narcissistic personality disorder yangiza imibereho ya muntu, haba mu mibanire ye n'abandi ndetse no mu kazi ke ka buri munsi, ndetse yewe ishobora no gutera ibindi bibazo bitandukanye byo mu mutwe byangiza kamere muntu, bikabangamira uko umuntu yitwara mu bandi, mu muryango ndetse no mu rukundo. Ibimenyetso by'ibanze by'ino ndwara bitanu bya narcissistic personality disorder cyangwa se ubwiyemezi, harimo kwiyemera birenze urugero, guhora
umuntu ashaka ko abantu bamwitaho cyane, harimo kwirebaho cyane no kwirengagiza abandi, harimo kutabasha kumva abandi, ndetse ngo umuntu yishyire mu mwanya wabo, kwishyiraho ibyubahiro birenze, ndetse yewe no kumva ko atatsindwa. Byose ni bimwe mu bimenyetso nyamukuru by'ino ndwara ya narcissistic personality disorder. Ibindi bimenyetso bifite aho bihuriye n'iyi ndwara yo kwikunda ndetse no kwiyemera bikabije, harimo kugira imyumvire yo kumva ko umuntu yihariye mbese atandukanye n'abandi, bigatuma bizera ko umuntu yakwihuza n'abantu bari mu cyiciro kimwe. Harimo kandi guhora ashaka ko abantu bamwitaho cyane, ashimwa ndetse afatwa nk'igitangaza mu bandi. Harimo kandi gukabiriza ibyiyumvo by'uko umuntu ashoboye kuruta abandi, uko kuruta abandi kandi kumusunikira kukumva ko atatsindwa. Harimo kandi guhemuka, kubeshya, gupyinagaza abandi kubera inyungu ze bwite. Nabyo ni bimwe mu bintu biranga umuntu ufite indwara ya narcissistic personality disorder. Kugirira ishyari abandi ndetse no kumva ko abandi bamufitiye ishyari biri mu bintu biranga uyu muntu ufite ubwiyemezi muri we. Kutabasha kumva abandi ngo umuntu yishyire mu mwanya w'abandi, nabyo ni ibintu bikomeye cyane birangwa abantu bafite ino ndwara ya narcissistic personality disorder. Gusimbarara ku byawe nubwo byaba ari amakosa cyane, kugira ngo udatsindwa cyangwa se utagaragara nk'uwatsinzwe, ni ikimenyetso nacyo kiranga abantu bafite ino myitwarire, ino ndwara ya narcissistic personality disorder. Harimo gushaka gukundwa ndetse no gushaka icyubahiro cyane, kwishyiraho amapeti, kwigira igitangaza ndetse no gukunda kurata ibyubahiro. Ushobora kubasha kumenya umuntu urwaye kwiyemera cyangwa se ufite ubwiyemezi muri we urebye ibimenyetso. Abantu barwaye indwara yo kwiyemera bafatwa nk'ibihangange, abiyemezi, abibone cyangwa se abiyumva birenze ukwemera ndetse no kudakurwa ku ijambo. Kubera kuba biyumva nyine nk'ibihangange, abazi ibintu kuruta abandi, abashoboye buri kimwe kuruta abandi, baba bashaka kumvisha abandi ibintu byabo kugira ngo batsinde. Uretse kwirebaho cyane no kwirutisha abandi kuranga abantu bafite iyi myitwarire yo kwiyemera narcissistic personality disorder, banakunze kandi no kurangwa no kwishingikiriza ndetse no gucudeka n'abantu babarata, bakabatakagiza ibyubahiro ndetse bakabashimagiza, kuko nibyo bibatera imbaraga no gukomeza kwigirira icyizere kibasunikira ku kwikomanga mu gatuza, bakumva ko ari ibitangaza kurenza abandi. Ibi rero bituma abantu bafite iyi ndwara ifitanye isano n'ubwiyemezi barwanya cyane ndetse bakanga abantu babavuguruza cyangwa se babasuzugura. Kwiyumva no kwiyemera kudasanzwe tuzi guhuriye hehe n'iyi ndwara yangiza intekerezo, bigaragarira mu myitwarire yo kwiyumva ndetse no kurutisha abandi, ariyo narcissistic personality disorder. Imyitwarire yo kwirebaho no kwirutisha abandi isanzwe izwi nka narcissism mu rurimi rw'Icyongereza. Gusa siko abantu barangwa n'iyi myitwarire yo kwirebaho no kwirutisha abandi bagira indwara yangiza kamere muntu, ariyo twise narcissistic personality disorder. Gusa iyo myitwarire nyine yo kwiyumva cyane bagatekereza ko aribo bari hejuru y'abandi ikunze kuranga abantu bayifitemo muri bo, cyane nko mu gihe cy'amabyiruka. Ntabwo bivuze ngo abasore cyangwa se abakobwa biyumva bakirutisha abandi ngo nibamara kuba bakuru bazagira iyi ndwara yo kwirutisha abandi, kugera naho hazamo amashyari n'inzangano, ariyo narcissistic personality disorder. Isuzumwa ry'iyi ndwara ikorwa gusa n'umuganga cyangwa se inzobere ku by'ubuzima bwo mu mutwe, ndetse bigakenera ko umuntu ushaka ubu buvuzi avuga ukuri kose kuri buri kimwe kijya mbere mu buzima bwe, nko kwiyumva cyane, kumva ko ushoboye byose kuruta abandi, kunanirwa kubana n'abandi neza kubera gushaka ko bakubaha ndetse bakajya munsi y'ibirenge byawe.
uburyo bugiye butandukanye bushobora kwifashishwa mu gusuzuma iyi ndwara kugira ngo hagaragare ibimenyetso byimbitse by'iyi ndwara. Kugaragaza impinduka mu myitwarire, umuntu akagira imyitwarire mibi ibangamira abandi mu buzima busanzwe, ndetse n'uburyo umuntu agaragaza kamere ye biba bigomba kuba byaragaragaraga neza, gusa bikaza guhinduka. Aribyo bigaragaza nyine ko iyo myitwarire y'umuntu igijagarara nyuma ikamera neza gutyo gutyo. Iyo myitwarire kandi kugira ngo yemezwe ko ifitanye isano n'indwara, bisaba ko igomba kuba idaterwa no gukoresha ibiyobyabwenge runaka cyangwa se indi miti itandukanye. Ibi ngibi ni ukubera ko hari ibindi bibazo bifitanye isano n'ibi ngibi mbabwiye, muganga aba akwiye kuba yarebaho kugira ngo nyine abe ari byo asuzuma aho kugira ngo yemeze ko ufite ubu bwiyemezi nk'uburwayi. Ibi ngibi byose rero iyo bitarimo bifasha muganga kwemeza ko umuntu afite indwara irangwa no kwiyemera, kwiyumva, kutabasha kwishyira mu mwanya w'abandi, ariyo narcissistic personality disorder. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ikigo cy'igihugu gishinzwe iby'ubuzima bwo mu mutwe cyagaragaje ko 9.1% by'Abanyamerika bakuze bagira byibuza indwara imwe ishingiye kuri kamere muntu, personality disorder cyangwa se trouble de personnalité, mu gihe runaka cy'umwaka. Icyegeranyo kandi cyatambutse cyo cyagaragaje ko 6.2% by'Abanyamerika n'ubundi bose aribo bagaragaza ikibazo cy'indwara irangwa no kwiyemera, ndetse no kumva ko nta muntu uri hejuru yawe, izwi nka narcissistic personality disorder. Kimwe n'izindi ndwara zitandukanye zifata kamere muntu, personality disorders cyangwa se trouble de personnalité, indwara nayo irangwa no kwiyemera no kwisumbisha abandi, narcissistic personality disorder ntabwo ifite icyitera cyihariye. Gusa ubushakashatsi bugenda bugaragaza impamvu zitandukanye zishobora kugira uruhare runini mu kuba umuntu yagira iyi ndwara, harimo guhohotera umwana, gushimagiza cyane umuntu mu buryo budasanzwe, kubana n'abantu batari abanyakuri mu buzima. Nimba hari ibyo udakoze neza ngo bagukosore, ahubwo bakakureka cyangwa se bakakubwira ibitari byo. Ababyeyi kandi bashimagiza umwana cyane bagakabya, harimo kandi ababyeyi batarabizerwa ku bana babo. Uruhererekane mu muryango ndetse n'imiterere y'umubiri nabyo bikekwaho kugira uruhare, nubwo impamvu ya nyayo itera iyi ndwara ikomeye kuba yamenyekana. Nubwo igitabo cy'Abanyamerika kirimo indwara zitandukanye zo mu mutwe kizwi nka DSM-5 kidasobanura neza amoko y'iyi ndwara cyangwa se amoko iyi ndwara irimo, hari ibimenyetso bitandukanye byerekana ko iyi ndwara irimo ingeri zitandukanye. Ubushakashatsi butandukanye bwagaragaje amoko abiri y'iyi ndwara. Ubwoko bwa mbere buzwi nka grandiose overt narcissism, irangwa no kwiyumva cyane, kwiyemera, kwishyira hejuru muri byose, barangwa no kutagirira impuhwe abandi, kutishyira mu mwanya w'undi muntu ari we wese, kugira umujinya, kubangamira abandi mu buryo budasanzwe, ndetse bakagira n'imyitwarire yo kutava ku izima. Igice cya kabiri cyangwa se ubwoko bwa kabiri bw'ubu bwiyemezi ni vulnerable covert narcissism. Mbene uyu muntu arangwa no kugira umwaga muri we, ndetse bakarangwa na none no kutava ku izima nabo. Abantu bafite mbene uvugwa ku bwa narcissism cyangwa se narcissistic personality disorder barangwa no kwivuza ko abantu babemera mu byo bakora byose, ariko igihe badahawe icyo bashaka cyangwa se ngo bafatwe uko bifuza bagahitamo kwitarura abantu bakaba baba bonyine. Mbene aba bantu bateye gutya kandi usanga kubera kumva ko abantu babubaha bakabatakagiza cyane, ariko bakunze kwigiramo akantu ko kwitinya ndetse no gutinya guseba. Bene aba bantu bateye gutya kandi
no gusanga kubera kumva ko abantu babubaha bakabatakagiza ariko bakunze kugira amakano ko kwitinya ndetse no gutinya guseba ikindi gice cy'abantu bafite indwara irangwa no kwiyemera ndetse no kumva ko umuntu ari hejuru cyane ni igice cyahujwe no kugira ubwoba budasanzwe ariko umuntu akagaragaza kwihagararaho nyamara ubona torohewe n'icyo ba utamenyaho kiri guturuka aba bantu rero baba bafite bya bimenyetso by'ubwiyemezi ariko bakaba banifitemo ubwoba n'ipfunwe bidasanzwe bakaba aba bantu boroshye cyane mu marangamutima aho iyo bakoreye ikintu kidahuye n'uko babyifuza bahita barakara cyane aba bantu baba barangwa no kwiyemera mu mibereho yabo ya buri munsi aho biba byarafashwe nk'ibisanzwe mu bantu ugasanga nibo bafatwa nk'abakomeye abavuga ntibagira ababavuguruza cyangwa se bakirebaho cyane ndetse bakumva basumba abandi cyane hari ubundi bwoko bw'imyitwarire yo kwiyemera umuntu ashobora kubona abantu bafite iyo myitwarire yo kwiyemera ndetse no kwishyira hejuru y'abandi hari abiyemera bakabigaragaza hari abiyemera bakabihisha ntube wabimenya ariko bakigiramo ibyiyumvo byo kumva ko bari hejuru y'abandi hari abiyemera noneho bakabirwanira ugasanga arabirwanira mu buryo budasanzwe bagakunda kugaragara nk'abari hejuru y'abandi hari ubundi bwoko bw'abiyemera muri rusange mbese bisabye ko biyunga n'abandi hari abiyemera ariko nanone bikivangamo n'ishyari rikomeye igihe hari ugaragaje cyangwa se hari ugerageje kumushyira hasi cyangwa se kumusumbya ubudahangarwa ikintu tugomba kumenya nuko kuba umuntu yagira ino myitwarire yo kwiyemera mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitavuze ko umuntu arwaye ya ndwara turi kuvugaho yitwa narcissistic personality disorder ni ngombwa ko tumenya ko abantu bafite iyi ndwara irangwa n'imyitwarire yo kwiyemera bigoye ko abantu bashaka ubufasha mu nzobere kubera imiterere y'iyi ndwara ubwabyo gushaka ubufasha aba bantu barwaye iyi ndwara bumva ko ari ukwiyambura icyubahiro baba bafite bityo rero bihita bigorana ko abantu bafite mbene imyitwarire kuba bagana inzobere ngo zibafashe kwisobanukirwa ndetse no kumenya uburyo bwo kubana n'abandi neza abantu bakunze gutangira ubuvuzi cyangwa se terapi y'abanyamuryango babishyizemo ingufu cyangwa se kwivuza ibindi bibazo ibindi bimenyetso nyine biba byatewe n'iyi ndwara ubuvuzi terapi bushobora kugorana ku bantu bafite iyi myitwarire y'ubwiyemezi nk'uburwayi kubera ko baba badashaka kwemera ko barwaye cyangwa se bafite iyo myitwarire y'ubwiyemezi hari ubuvuzi rero ari bwo psychotherapy bufasha abantu bafite iyi myitwarire y'uburwayi kuba bakwimenya neza birushijeho ndetse no kumenya uburyo bwo kwigenzura kugira ngo imibanire yabo igende neza hamwe n'abantu babo ndetse n'ubuzima bwa buri munsi muri rusange bubagendekere neza individual psychodynamic ubu ni ubuvuzi bw'ibanda ku hahiseho umuntu bikamufasha kumenya impamvu yitwara uko yitwara ubu buvuzi rero bufasha umuntu bikomeye cyane nubwo bugoranye kubukoresha ndetse bukanasaba igihe kirekire cognitive behavior therapy ubu ni uburyo rero nabwo ahanini bufasha abantu cyangwa se umuntu ufite iyi ndwara guhindura imyitwarire n'imitekerereze ishingiye ku bwiyemezi ndetse no kumva ko abantu bose bari munsi y'ibirenge bye intego y'ubu buvuzi ni uguhindura intekerezo mbi zishingiye ku bwiyemezi ubundi umuntu akagira ibitekerezo bizima byo guca bugufi ndetse no kumva ko abantu bose ari bamwe kandi ko buri muntu wese ari umumaro mu buryo bumwe cyangwa se ubundi iyo ibimenyetso by'iyi ndwara biri gufata indi ntera ndetse bigatera indi myitwarire itari myiza yanashyira umuntu mu kaga n'umukangaratete uburyo bw'imiti nabwo bushobora gukoreshwa hari igihe waba ufite umukunzi cyangwa se ubana n'umuntu ufite imyitwarire y'ubwiyemezi muri kamere ye biba bigoye cyane kubana n'umuntu uteye gutya kandi nyine ari umuntu wawe yewe ndetse mukundana cyangwa se munabana mu buryo nyine bw'abashakanye abantu banateye gutya kandi ntibajya banigirira impuhwe kuko usanga bashobora gukora ibikorwa bishobora kubagirira nabi nko kwikomeretsa bishobora kubagaragaza nk'ibitangaza kumva ko bakunzwe cyangwa se bakumva bigiriye icyizere
nimba haruzi umuntu wawe, inshuti yawe, umukunzi wawe mwashakanye cyangwa se mutarashakana, hari ibintu by'ingenzi ukwiye kumenya byagufasha kumwumva, kumwihanganira, ndetse yewe n'uburyo wamufasha guhangana n'iyo myitwarire. Ikintu cya mbere, iga kumenya umuntu ufite imyitwarire y'ubwiyemezi. Abantu bafite imyitwarire irangwa n'ubwiyemezi budasanzwe n'ibikorwa bibi byo gutonganya, amagambo akomeretsa, uburakari n'ibindi bishobora kugaragaza ko umuntu nta wamuvuguruza, ndetse yewe ko bafite ubushobozi bwo gukora buri kimwe cyose. Kumenya rero iyi myitwarire ndetse n'uburyo byakira bifasha kumenya umuntu muri kumwe ndetse n'uburyo umwitwaraho. Ikintu cya kabiri ukwiye gukora, ishyirireho umurongo ntarengwa. Nibyo koko kwihangana no kumenya umuntu muri kumwe birafasha, ariko gushyiraho ahantu ntarengwa mu buzima bwawe ni iby'ingenzi byakurinda kwibasirwa n'abantu bafite imyitwarire idahuye n'uko byifuza. Wikwemerera abantu ngo bagusuzugure, bagukandamize, bakugire uko bashaka, bashyirireho umurongo ntarengwa w'ubuzima bwawe. Ugerageze kubamenyesha ibyo udashaka, kabone n'ubwo byaba biri gushyira iherezo ku mubano wanyu, ariko byibuze ukarinda amarangamutima yawe kubigenderamo ngo nuko wabuze ukugira. Ikindi kintu cyo gukora, gerageza kuganiriza abandi bantu. Rimwe na rimwe bishobora kugorana kumenya imyitwarire nk'iyi ku mukunzi wawe, mwaba mubana cyangwa se mutabana, igihe wakiriye nyine ko ariko biri nta kundi. Gusa kugira inshuti, abanyamuryango cyangwa se kugana inzobere z'abaganga therapist bizagufasha kumenya neza no gusobanukirwa bya bindi biba bikubaho mu mibanire yawe n'umufasha wawe cyangwa se uwo mukundana bikakubabaza. Nyuma rero bituma ubasha kujya umenya ibitagenda neza bifitanye isano n'imyitwarire y'abantu bafite indwara irangwa no kugira ubwiyemezi budasanzwe. Nyuma rero bituma ubasha kujya umenya ibitagenda neza bifitanye isano n'imyitwarire y'abantu bafite indwara irangwa no kugira ubwiyemezi budasanzwe, izwi nka narcissistic personality disorder. Mu gusoza, twagushishikariza kugira inama uwawe ukunda ufite iki kibazo kuba yashaka ubufasha mu baganga b'inzobere clinical psychologist, bakagufasha kwisobanukirwa ndetse n'uburyo bwo guhangana n'iyi myitwarire ituma umuntu atabana neza n'abandi, bikaba byanagira ingaruka ku musaruro w'ibyo akora bya buri munsi. Igihe kandi ubana n'umuntu ufite narcissistic personality disorder cyangwa se bwa bwiyemezi twagaruseho bw'uburwayi, bikaba bikubangamira. Iyo uganiriye n'umuganga clinical psychologist bituma agufasha kongera kwigirira icyizere no kumva ko ushoboye, nyuma y'uko biba bitakikurangwaho bitewe no kubana n'umuntu ugerageza kukumvisha ko ntacyo uri cyo imbere ye. Kuganira n'inzobere rero bizagufasha kwaguka, bityo wumve ko utari wenyine. Nibyo koko ntago uri wenyine, ukeneye ubufasha kandi bwihariye, inyunganizi, ubusobanuro bwimbitse ndetse no gufashwa kugana ku baganga. Watwandikira cyangwa se ukaduhamagara kuri adresse zikurikira ziri muri description.